Guhagaze cyane kuri channel Natasha Kiza, nizere yuko umeze neza cyane uherereye hose kandi uri kugira ibihe byiza nk'ibisanzwe nkuko mpora mbibifuriza buri munsi. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore. Wari waba mu rukundo ugakunda umukobwa ukumva wenda gusara ukumva amajoro yose akubanye maremare ntago wabona bucya kuko tekereza uwo mukobwa ukumva urenda gusara. Uyu mukobwa uramwegera buri munsi, uyu mukobwa umubwira ko umukunda ariko ukabona yuko ntabyitayeho, ariko ukaba uzi neza yuko harimo akantu muri we mu by'ukuri ko kugukunda ariko nuko atabikwereka cyane. Ntabiha valere. Uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze uburyo ugomba kwifata, uburyo ugomba kwitwararika kugira ngo ureke uwo mukobwa agukumbure asare. Ibintu rero ni ibi ushaka gukora. Ndagira ngo mbabwire ibintu mushaka gukora kandi bikabafasha wowe musore. Hari umusore wigeze kunyandikira arambwira ati, Natasha, mfite umukobwa dukundana mu by'ukuri, nako ntabwo turi gukundana kano kanya kuko yigeze gukundana na mugenzi wanjye baza gutana, ariko naramukundaga nenda gusara. Aho bamaje gutana rero ndamwegera musabye urukundo, akanyereka ko atanyitayeho, ariko yajya mu bagenzi be agatangira kubabwira yuko ankunda, ariko mu by'ukuri ntabingaragarize njyewe. Ese ni iki nshobora gukora? Dore rero ikintu ugomba gukora mu gihe uzi neza yuko uyu mukobwa agukunda birimo, ariko akaba yigira bya bindi byo guca amarenga cyangwa se bya bindi byo kutabikwereka muri makeye. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni iki? Ntuzere ku mukobwa yuko washize, yuko uri kuyonga nka buji. Ikintu ugomba gukora, ugomba gufata ubuzima bwawe ukabugira bize. Iyo umukobwa abonye yuko ubuzima bwawe butari bwa bundi bwo gufatika ku kanya, wari wa muntu uhora wandika buri gitondo saa sita nimugoroba umwandikira, umwereka kumwitayeho, wohereza utubarwa, utuntu nk'utwo ngutwo. Ariko kuri ubu ngubu niba ushaka kugira ngo umufatishe mu by'ukuri, ongera ikintu cya curiosity muri we. Kora ubuzima bwawe busy muri makeya ku buryo abona yuko utagifatika muri makeya. Azicara yibaza ati, byagenze gute? Kubera iki ntari kubona uburyo yari ameze mbere? Niki cyabaye? Ikindi shaka intego y'ubuzima bwawe ugomba kugeraho. Ibyo bizagufasha gutuma yongera kwibaza ibintu byinshi ati, ni ibiki aherereyemo kubera iki atari kunyitaho, bimeze gute? Kuko uzi yuko kakantu kamurimo agukunda nawe, ariko akaba yihagazeho, akaba adashaka kugira ngo afatike, nabona yuko muri makeya nawe utari gufatika kano kanya, icyo ni ikintu kizamufasha cyane kukwegera akakwereka yuko akwitayeho. Gerageza utangire ibintu bishyashya, you know, hindura ushaka utuntu tw'ama activite dushyashya. Niba yarazi yuko uri umuntu ukora iki kintu n'iki ngiki, uri umuntu se ukunda gukora activite zitandukanye, hinduranya, ashaka ibintu bishyashya. Nakubona atangira agira amatsiko ati, aturiya muntu ko nabonaga ari akora ibi n'ibi, ubu noneho ko ndi kubona ari gukora ibi n'ibi, byagenze gute? So gerageza umutera amatsiko kugira ngo agumye ashakishe impamvu ki ziri gutuma utari kuboneka muri iyi minsi nk'uko byari bimeze. Ikindi kintu wakora kano kanya, gerageza ugabanye ama message umwandikira, gabanya kumwereka yuko umwitayeho. Burya iyo weretse umukobwa kumwitayeho atari kuguha feedback ngo akwereke yuko nawe akwitayeho, akenshi bifata nk'aho bari abamikazi bakavuga ati, you know what, mfite abantu benshi baba bari kunyirukankaho. Ariko niba afitemo ka kantu k'urukundo, uzi neza ko agukunda nawe, numufatira ingamba nk'izo ngizo, nicyo cya kintu kizatuma abaduka ako kanya, agire curiosity yo kugira ngo agushakishe kugira ngo akugereho. So ako ni akantu keza ugomba gukora. Ikindi gerageza kuri social media, kenshi murabona yuko niho ubuzima bwacu busigaye buba. Akenshi muzi yuko kera
habagaho gusurana kera, habagaho kujya kureba bagenzi bawe iwabo, ariko kuri ubu ngubu ibintu byose bibera kuri social media. Ushaka kubona uri kuri Instagram, ushaka kuba uri kuri Snapchat, ushaka kuba uri kuri ahantu hose. So gerageza nawe umwereke yuko uri active, ko hari ibintu uri gukora biri kugaragara, upostinge. Ntabwo mvuze yuko ugenda ugapostinga amafoto yawe nk'igihumbi aho ngaho, so akabona ati ese kuki ari gushyira amafoto. Gerageza ushyireho ibintu by'ubwenge, gerageza ushyireho momenti y'ibintu urimo uracamo, abone ko uri busy utari gufatika, ku buryo niyo yanakugeraho uyu munsi akakubaza ati bite bimeze gute, akaguhamagara uti ni byiza, uti se wowe bimeze gute, uti nari maze iminsi ntakumva, ati nizere kumeze neza, ukamubwira ibintu nk'ibyo ngibyo bituma agira curiosity yo kumenya ati ese uyu muntu ahugiye mu biki. So, iyo weretse umukobwa rero yuko utamwitayeho cyane, ni ikintu kimufasha cyane gutuma agukumbura, ndetse akumva yuko kubaho atari kukubona, kuko zakia wamuhaga zose ni umuhungu umwe ku ijana ushobora kuba atanga izo keya. So rero niba ufite iyo karakteri yo gutanga keya nk'izo ngizo, akaba ari kuzipfisha ubusa iyo uzimwimye, icyo nicyo gituma agukumbura ejo cyangwa ejo bundi akakuzaho. So umukobwa rero kugira ngo umufatishe, nta kindi ukora ni ukugabanya umuvuduko wari ufite mu bintu byose. Niba wamwandikiraga ama message menshi, gerageza uyagabanye. Niba wamuhamagaraga cyane, gerageza ubigabanye ibyo byose. Niba wandikaga dictionnaire y'igitabo, hari abasore bicara bagafata text message ukagira ngo ni igitabo bari kwandika, akohereza umukobwa. Iyo umukobwa rero abonye uri kumwandikira ibintu nk'ibyo ngibyo ari birebire cyane, uzi neza yuko afite akantu muri we, ariko ukabona yuko ntari kubyitaho cyane, gerageza ugabanye izo message zawe. Andika, niba wanditse reba yuko agusubije, apana gusaba guhora wandika wandika wandika. Ibyo rero nibyo bintu bizamutera umwete cyane, kwibaza akagira curiosity ati niki uriya musore ahugiyemo, ese yababonye undi muntu barimo barakundana kanya no kanya, what is going on. Ndakeka rero ibyo bintu byagufasha cyane, kandi ukiyitaho uko bishoboka kose, ukambara neza, ugasohoka mu nshuti zawe, wabishobora ukabishyira kuri social media. Ariko si ngombwa kujya kwigaragaza cyane kuri social media, nabyo kubona yuko ufite depression cyangwa iki ubipostinga ahantu hose. Ni byiza gushyiraho ibintu ubona yuko biri interese, kandi akabona yuko uri kubikora kuko urimo uragira ibihe byiza cyane. Ibyo bizatuma agira curiosity cyane nyinshi cyane, bituma agukumbura, bitume nawe atera intambwe akuganaho umunsi ku wundi. So ni ibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi, kandi nizere yuko wowe musore niba ufite umukobwa ubona yuko ari kukunaniza mu by'ukuri, kandi uzi neza yuko afitemo akantu, hari akantu k'akabuto kari muri we kari gukura, ariko akaba yicisha hirya ashicisha hino, gerageza gerageza umwime umwanya wawe. Icyo ni cyo kintu kimwe gishobora gutuma agukumbura, akifuza kugira ngo abane iruhande rwawe nawe. Nizere yuko rero hari umuntu bishobora gufasha, niba bigufashije ntiwibagirwe kuma thumbs up, ikindi sharing iyi video, musigire comment aho hasi kugira ngo menye uburyo wakiriye video y'uyu munsi. Naho utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao.